Rero umugore n'umugabo nicyo ngicyo bari bapfuye. Uti iki rero? Umugore n'umugabo bagize batya bajya gusenga, bavuye gusenga bagiye muri urwo bari kumva bashonje, ariko basanga umukozi yatetse ibiryo byose byahiye, ariko umukozi ntawuhari. Barakeka ngo umukozi ashobora kuba yaturoze. Reka dufate ibi biryo tumaze tubihereze ipusi yacu, turebe ko ipfa. Nidapfa ubwo turabirya, nipfa turabyorera. Bafata bya biryo babihereza ipusi, ipusi irabiriye. Bagiye kubona babona ipusi iritembereye, irigendeye, babona nta kibaye. Batangira kwataka bya biryo byari bisigaye, barabiriye, barabiriye, barabirya, barabimara. Benda gusoza bakanyuma baje kubona umukozi aje yiyamira ati: "Ya pusi yacu irapfuye, ya pusi yacu irapfuye, ya pusi yacu irapfuye." Umugore ngo gutitimira, icyo yashyira mu birayi, umugabo icyo yashyira mu birayi, bati: "Dupfuye amanzaganya, dupfuriye icyarimwe." None rero umugabo mwiza, reka njyewe nihane ibyaha byose nagukoreye, ndebe ko nakigendera mu ijuru. Umugabo ati: "Nanjye ni uko." Umugore aratangiye ati: "Burya iyo wagiye ku kazi rero, wagiye ukamara iminsi 5 iyo ngiyo, wa mugabo w'inshuti yawe Kazimire ndamuzana tukibana hano mu rugo, tuba turaranye." Umugabo ati: "Nta kundi, nakubabariye." Ati: "Ariko nanjye iyo nkubeshye ngo nagiye mu kazi, mba ndi kumwe na Bernadette ya nshuti yawe mukundana." Nuko baguma bihana aho ngaho. Umugore agera aterura ati: "Rero nongeye nkubwire, nubwo dupfuye, bari abana babiri bose dufitanye ntabwo ari abawe, ni abakazungu." Umugabo ati: "Nta kundi." Bashyira umugabo agiye kwihana icya kabiri, nabo babona umukozi yaraje ati: "None se mabuja na databuja, mureke mbabaze nyine, umuntu utugongeye ipusi ntabwo muzajya kumurega ngo aturihire ipusi yacu agonze?" Bati: "Ntabwo yishwe n'uburozi, iki ntabwo ari uburozi bwayishe." None ubwo uri umugore wakora iki? Uri umugabo se wakora iki? Ni ukuntu yari amaze kwitapagura. Ndaje mba Oh. Yeah, oye, ubundi nkakubwiye ukuntu byatangira. Uku rero twari twibereye mu kabari, twinywera byeri na bagenzi banjye, turanywa, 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 turahembuka. Noneho iyo kubona tubona umugabo arahingutse wundi, aza aduteze akavuyo, ateze akavuyo koko arakameze ngo: "Mwanya zimbwa mwe," ngo "murabaye mwebwe," ngo "igihugu ni cyabaso," kuko mwemeye ngo muyize ngo barebare ngo bite byanyu. Turamubwira ati: "Mugabo rukutwenza." Atangira kutwanduranyaho, akomeza twanduranyaho. Tujya kubona tubona umusirikare wo kuri patrouille uhagaze hanze y'umuryango. Umusirikare bara, turababwira ati: "Afande, uyu muntu akutubangamira, yerekana atubangamira, mudufashe rwose mutwiyamire." Umusirikare bakubise urushyi uwo musinzi wari uje atwanduranyaho. Amukubita urushyi rwa mbere, wa mugabo yihagaraho ntiyanamureba. Amukubita urwa kabiri, umusirikare yatangiye kugeramo ubwo ati: "Uyu muntu nabankubise gutya nahindukire nankume, aho ntiyaba ari afande undenze?" Wa mugabo ahita ahindukira, abaza umusirikare ati: "Umuntu wakubise uramuzi cyangwa ntabwo umuzi?" Umusirikare agera mu bwoba bw'igikenya ati: "Ndakubaza, umuntu ukubise uramuzi cyangwa ntabwo umuzi?" Umusirikare ati: "Afande rwose nimumbabarire, nimumbabarire rwose." Wa mugabo ava mu rushyi pa, rukubise umusirikare, amukubisemo umutego, umusirikare ahita yicara hasi ati: "We," ati: "none munsi ntuzongere kumenyera muginga." Ubwo umusirikare ajya arataka ati: "Mumbabarire rwose banyakubahwa, nabibeshyeho, nagize ngo muri abantu basanzwe, nagize ngo muri abaturage, ntabwo bizongera." Nuko ntabwo turakomeza twisomera icupa. Nyuma rero wa musirikare aza kuzaguruka, abaza wa mugabo wari umukubise ati: "Se ubundi afande nyine ko mutambwiye, ubundi mukorera hehe?" Umugabo arihanukira n'akajwi gatuje ati: "Kankubwire, n'undi munsi ntuzongere kumenyera umunyonzi." Abagabo babiri bagize gutya bakugenda bagiye gutega imodoka. Noneho bageze mu nzira babona imodoka iri kurenga, iraminutse, irabasize. Nuko bayirukaho, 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 umwe abahita afata imodoka ayurira ikiri kugenda, baragiye, hasigara undi. Uwa kabiri usigaye asigara ari guseka. Habahingutse undi mugabo. Ati no kuri guseka uri n'iki? Ati njye nta, ati ndumiwe. Ati ikiri kusetsa ntabwo ari uko imodoka isize, ahubwo ikiri kusetsa ni uko uriya mugabo ugiye uri iriya modoka ni uwari umperekeje. No. Umugabo rero w'inshuti yanjye abagize atya aje kunsura mu rugo, arambwira ati: "Dore turi inshuti njye nawe, kandi numva ngiye gupfa. Umunsi napfuye uzajya unywa amacupa abiri, rimwe ryawe n'iryanjye ryo kunyibuka nk'inshuti." Ni sawa. Bukeye kabiri umugabo abagize gute? Aba arapfuye. Amara gupfa, bangiye mu kabari, nkajya naka umukobwa ukora mu kabari amacupa angahe? Abiri, iryanjye n'irya mugenzi wanjye wapfuye ngo mwizihize. Noneho ejo mu gitondo nagezeho nza kwaka umukobwa icupa, rero mwaka icupa rimwe, arambwira ati: "Kunyatsi rimwe byagenze bite?" Ndamubwira nti: "Ngewe mayoga nayavuyeho, narihanye, inzoga narazihanye pe. Do shako zirinje kunywa n'irya mugenzi wanjye, none yansetse rwabuze igice." Rero inkuru z'abagore zirasa. Abagore babiri nabo bagize batya rero, umwe ahagarara hakurya y'umuhanda, undi ahagarara hakuno y'umuhanda. Umwe ngo: "Ye," ngo: "Beretirida we!" Undi ati: "Karame, karame, sipesiyo." Ngo: "Ese," ngo, "bya bintu byawe," ngo, "byarateye?" Abantu dutangira kwibaza tuti: "Byateye biterekeye?" Undi ngo: "Oya," ngo, "ntabwo byateye." Mugenzi we ati: "Njye ibyanjye bitangiye guteteza."